นามสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาละมีนวะบะอ์ดมะกุชิมานะซุบฮานะฮูวะตะอาลานันมะกุฟิริซาอินวะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมะฮูรูนมินญิชาห์วะยุบุนซิตรุกุมซินซุนญะตุบิฮะดีซีกะบะรีซุมูดยะมิรุงตะตุนะกะรีนกวีอาวตุริบุเรเวเรฮัมงะฮะดีซียะมิรุงตะตุนะริมงะฮะดีซีนุมะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะยุบุนซิตควะตุริบุกานีเรคุริอิสติกามะจังกะซีกุจิราอิจิฮะกะรารูกุดีนีมานะซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาวตุริบุเรเวเรฮัมงะมะอ์นาอิสติกามะซีอิสติกามะบิฟูจิติเอซีอิสติกามะนีติบิซะบะคุจิรังกุอุมูนุอะจิรอิสติกามะเอซีUmutima w'umuntu ni iki ugomba kuba wujuje kugira ngo istiqama ye cyangwa kugira ngo igihagararo afite ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala kitwe yuko afite igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala akaba ari hadisi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu wa la yadkhul rajulul jannata manلا يأمن جاره بوائقه رواه أحمد وصححه الباني في الترغيب وقمري حديث يا أنس بن مالك رضي الله عنهقوزيكو أنسي أروم صحابة وينم ويمان محمد صلى الله عليه وسلم ويو أنسي أكابا يرين مكوزي وينم ويمان محمد صلى الله عليه وسلم كوريكو كوري إنم ويمان محمد صلى الله عليه وسلم ممياكا إجيرا نيشومي ويو أنسي بن مالك نانون أكابا روم صحابة وفيت حديث نينش واتري حديث نينش كنم ويمان محمد صلى الله عليه وسلم كوريكو نم صحابة وغتانو وفيت حديث نينش كنم ويمان محمد صلى الله عليه وسلمأنس بن مالك أتبجر يوكو إنو إمان محمد صلى الله عليه وسلم يراك زنغو لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه قم بيوكوري نابغو استقامة كيانغو سي إجيها غرارو نا إيماني يومو غراغو بجاكو زورا كيريتسي استقامة أبانج كجرا كيانغو سي كيريتسي ومتماوي أبانج كجرا استقامة وبوندي استقامة نيتي إري جامبو استقامة ما هي الاستقامةالاستقامة ونني التمسك بالدين كله نكوانغو نوكوبا أمونو أفيتي gufata idini cyangwa se gushira mu bikorwa ibintu bye byose akora akabigendera ku dini imana subhanahu wa ta'ala wa thabatu alayhi wa da'watu ilayhi no kuba umuntu yaba ari mu dini cyangwa se afite thabata afite igihagararo afite ugushikama ku dini imana subhanahu wa ta'ala wa da'watu ilayhi no guhamagarira abantu kugira ngo bagane idini imana subhanahu wa ta'ala inji niyo maana ya istiqama nuko ngo istiqama ni attamassuku bidini nuko umuntu gufata idini ukayifata ukayinjiramo wewe wese cyangwa se ukayifata nibijigo byose kandi wathabatu alayhi wa da'watu ilayhi no kuba umuntu afite thabata no kuba umuntu ashikamye ku dini imana subhanahu wa ta'ala no guhamagarira abantu kugira ngo bagane idini imana subhanahu wa ta'ala inji niyo maana ya istiqama cyangwa se kugira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala ariko babandi batubanjirije abasalafu wundi abasalafu na batubanjirije beza cyangwa cyangwa se ni babandi bagize amahirwe yo guhura n'abatabi'i cyangwa se bamwe mu basahaba binwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bavuga yuko al istiqama hiya luzumu sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama nukuba ngo nukuba umuntu yahozaho sunna zinwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nukuba ngo i definition cyangwa se ubusobanuro bwa basalafu cyangwa se bwa babandi batwanjirije ntabwo butandukanye ni definisiyo ya ama cyangwa se ni definisiyo ya mbere twavuze kwera ko iya mbere ivuga yuko ni ugufata idini cyangwa se ni kuba umuntu yajya mu dini we wese nta kintu na kimwe asize inyuma kandi akagira ugushikama ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala kandi akanahamagarira abantu kugana idini y'Imana subhanahu wa ta'ala mu gihe abasalafu cyangwa se babandi batwanjye bo bavuze yuko ari luzumu sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ni uguhozaho sunna zinwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ni ukuvuga ngo sunna zinwe mana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ntabwo zari zitandukanye no kuba umuntu yakora da'wa cyangwa se yahamagarira abantu kugushikama cyangwa se
kuba baje mu dini imana subhanahu wa ta'ala bemye bakurikiza amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala na sunna zinumwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama muri abo basalafu cyangwa se muri bamwe mu basahaba binumwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama barimo ali na uthmani na abu bakari na umar baje basobanura istiqama nabo mu buryo bwaguye cyangwa se mu buryo bwimbitse ugendeye kuri iri jambo istiqama abu bakari yavuze yuko istiqama yavuze uko al istiqama an la tushrika billahi shay'a nukwa umuntu atabangikanya imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se kuba umuntu atasenga ikindi kintu kitari imana subhanahu wa ta'ala nukuvuga ngo abu bakari wavuze yuko al istiqama hiya an la tushrika billahi shay'a nukuba umuntu atabangikanya imana subhanahu wa ta'ala kandi i definition cyangwa se iyi taarifu cyangwa se ubusobanuro bwa abu bakari nabwo ntabwo butandukanye n'ubusobanuro bwa basalafu cyangwa se n'ubundi busobanuro bwa mbere twavuze hanyuma عمر بن الخطاب وافزيكو الاستقامة أن تستقيم على الأمر والنهي نكوا أمني أجرى إجهاقر روكو متجيكو إيمان سبحانه وتعالى نبجا بيندي إيمان سبحانه وتعالى يبو جيجي أبا نكوا باكورا نكوا نقول نكوا أمني أمين حلالي أغا كورا حلالي نكوا أمني أمين حرام هنوم أكيرين دا حرام نكوا نقول إي دفنسيو أبو بكري نعمر ني دفنسيو زي سنهاو زي ميزي كيم نكوا وندا بغتي ألا تشرك بالله شيكا كوا متجيكو إيمان سبحانه وتعالى نووندي أتوغزا كوا تكوا بانجيكا إيمان سبحانه وتعالى kandi Umar we avuga yuko nukwa umuntu yagira igihagararo ku mategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala na impamvu Imana ivuga yuko wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fanta byabindi Imana subhanahu wa ta'ala yabazani ya mategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala yaje inumwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ije kubigisha mufate ayo mategeko muyakurikize kandi na byabindi inumwe Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yababujije mu bireke cyangwa se mu bigendere kure hanyuma Uthmani radiyallahu anhu we avuga yuko al istiqama ikhlas amalu lillah nkwa umuni akora igikorwa cyose afite ikhlasu cyangwa se afite ikhlasu nani yanziza kumara subhanahu wa ta'ala nkwa ngo igihe cyose umuntu akora igikorwa cyiza cyangwa se igihe cyose umuntu azakora ibada igihe cyose umuntu azatanga muzira z'Imana subhanahu wa ta'ala igihe cyose umuntu azabanira abagenzi be afite ikhlasu ateganya yuko ibyo akora byose Imana subhanahu wa ta'ala izabimuhembera wungu azabafite istiqama cyangwa se azafite igihagararo ku dini Imana subhanahu wa ta'ala waqala ali yavuze yuko al istiqama ada'ul fara'id kuba umuntu yakuzuza cyangwa se yashira mu ngiro mu bikorwa amategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala nkwa ngo nimba Imana subhanahu wa ta'ala yaradutegetse gukora amasengesho kuba umuntu asari gatanu ku munsi kuba Imana subhanahu wa ta'ala yatubwiye ngo mutange zaka kubatanga zaka kuba Imana subhanahu wa ta'ala yatubwiye ngo mukore hija agakora hija kuba Imana subhanahu wa ta'ala yadutegetse kuba twasiba tugasiba uwo nguwo afite istiqama cyangwa se igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala nkwa ngo istiqama ijambo istiqama ni ijambo rifite maani kathira cyangwa se rifite ubusobanuro bwinshi bwimbitse kandi ugaguye ariko icyo tuvanamo muri hadisi cyangwa se muri hadisi y'umwami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nuko inumwe ivuga yuko la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu ngo nukuvuga ngo nta na rimwe umugaragu w'Imana subhanahu wa ta'ala yagira igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala yagira imani cyangwa se imani yagira igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala hatta yastaqima qalbuhu keretse umutima we nanone banje kugira igihagararo cyangwa se ugize igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala nuko uvuga ngo ibikorwa byose abantu bakora cyangwa se ibyo twese dukora twese bavuga yuko innamal a'malu binniyati igikorwa cyose kijyana n'umugambi kandi mahallu niyya cyangwa se umugambi w'umuntu uturuka mu mutima nuko uvuga ngo ikintu cyose umuntu akora cyangwa se ibikorwa byose dukora iyo umuntu agiye gusari nuko umutima we ubanza gutekereza no kwizera no kwemera yuko ibyo agiye gukora agiye kubikora kubera Imana subhanahu subhanahu wa ta'ala nina mambo nimwevuga yuko la yastaqimu imanu abdin na narimwe imani ukwemera kumugaragu imana subhanahu wa ta'ala kuzashikama ku dini imana subhanahu wa ta'ala hatta yastaqima qalbuhu keretse umutima we nanone ubanje gushikama ku dini imana subhanahu wa ta'ala nuko ngo igihe cyose umutima wawe uzaburi ukubiri cyangwa se uzaca ukubiri n'amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala na bya bindi inumwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaje itwigisha hanyuma na bya bindi yatubujije hanyuma wo ugakora bya bindi wisha cyangwa se amaranga mutima yawe icyo gihe nta istiqama uzaba ufite kwa ko tukabonye ko istiqama isobanuye kuba umuntu yakora ibikorwa byiza afite ikhlas ku mana subhanahu wa ta'ala tunavuga yuko nanone istiqama kugira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala ni kuba umuntu yashira mu bikorwa amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala tunavuga nanone yuko al istiqama ni kuba umuntu yashira amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala imbere bya bindi imana subhanahu wa ta'ala idutegeka hanyuma akanareka bya bindi imana subhanahu wa ta'ala itubuza hanyuma Abu Bakr avuga
ko al istiqama in jambo istiqama ni alla tushrika billahi shay'a ni kuba utabangikanya ni imana subhanahu wa ta'ala ikintu aricyo cyose nuko ngo ubusobanuro bwose bagiye baduha aba basahaba bakome binwe imana muhammadin sallallahu alaihi wasallama urebye nuko ubusobanuro bwabo bwose bumize kimwe cyangwa se nana hamwe gutandukanye hanyuma nanone hano kugira ngo umuntu umutima we ushikame cyangwa se kugira ngo umutima w'umugaragu w'imana subhanahu wa ta'ala ugire istiqama nuko ugomba kuba hari bimwe na bimwe ugiye wuzwa kwa imana ivuga yuko falidhalika fad'u wastaqim kama umirta imana subhanahu wa ta'ala ivuga yuko kuyidini imana subhanahu wa ta'ala ibyira inwe imana muhammadin sallallahu alaihi wasallama ngo twagwa idini w'usilamu falidhalika fad'u hamagarira abantu kuba bagana iryo dini ry'ubusilamu kwa ko twavuze yuko mu busobanuro bwa mbere twavuze yuko istiqama ni iki ni da'watu ila Allah kwa umuntu yahamagarira abantu kugana inzira y'imana subhanahu wa ta'ala wastaqim kama umirta kandi ugire igihagararo kudini imana subhanahu wa ta'ala nkuko imana subhanahu wa ta'ala yabigutegetse nuko ngo ahangaha imana subhanahu wa ta'ala yabyiraga inwe muhammadin sallallahu alaihi wasallam imubyira yuko hamagarira abantu kugana ubusilamu wastaqim kandi ugire igihagararo nabo bagire igihagararo kudini imana subhanahu wa ta'ala kama umirta nkuko imana subhanahu wa ta'ala yagutegetse wala tattabi'u ahwa'ahum kandi ntuzakurikire amaranga mutima yabo nuko ngo ahangane mu mvuka wuzi ngo inwe avuze yuko ntabwo umuntu yagira istiqama cyangwa se imani ye y'umugaragu ntabwo yagira istiqama keretse umutima we ubanje kugera istiqama kandi naho imana ivuga ko wala tattabi'u ahwa'ahum ntuzakurikire amaranga mutima yabo nuko ngo igihe cyose umuntu akurikiye amaranga mutima yababandi bahakanye cyangwa se yababandi bari ukubiri na aya z'imana subhanahu wa ta'ala na hadisi z'imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam icyo gihe nta istiqama aba afite kuko imana ivuga yuko wala tattabi'u kandi ntuzakurikire cyangwa se ntuzakurikize amaranga mutima wa qul amantu bima anzala Allah min kitabi kandi uvuge ngo nemeye bya bindi imana subhanahu wa ta'ala yamanuye mu gitabo cyane kuko ngo iyo umuntu yemera amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala iyo umuntu afite ukwemera ku mana subhanahu wa ta'ala ni ngombwa yuko n'umutima we ugomba kuba ushikamye cyangwa se ni ngombwa yuko n'umutima we ugomba kuba ufite istiqama mu bintu bindi bishobora kuba umuntu yagira istiqama harimo ibyo bita istiqama an yakuna mumtali'a bi ma'rifati llah nuko umutima w'umuntu cyangwa se umutima cyangwa se ibisabwa kugira ngo umutima w'umugaragu w'imana subhanahu wa ta'ala ugire istiqama ugire igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala nuko umuntu agomba kuba azi imana subhanahu wa ta'ala kumenya imana bijya nyabyo atari bya bindi byo hejuru kwa umuntu yaravuze ashahadu an la ilaha illa Allah nemeye imana subhanahu wa ta'ala ariko akaba akora ubusambanyi akabanywa inzoga akaba ajya muri shirki akaba abangikanya imana subhanahu wa ta'ala akaba yica bagenzi be cyangwa se akaba ajya kugambanira bagenzi be icyo gihe nta istiqama uba ufite nta nubwo uba uzi imana subhanahu wa ta'ala ukumenya imana subhanahu wa ta'ala wa mahabbatihi no gukunda imana subhanahu wa ta'ala nuko ngo iyo umuntu akunda imana subhanahu wa ta'ala ibintu byose iyo abikora afite ikhlasi afite niya nziza kubera yuko abakunda imana anakunda n'idini imana subhanahu wa ta'ala imana ivuga muri qur'ani qul vuga babyirewe muhammadin sallallahu alaihi wasallam in kuntum tuhibbuna allah nimba bakunda imana subhanahu wa ta'ala fattabi'uni bagukurikire cyangwa se bakurikire inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuko ngo ntabwo avuga yuko ukunda imana subhanahu wa ta'ala hanyuma uce ukubiri n'amategeko inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam cyangwa na sunna zinunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam nimamvu muri istiqama mu gisono cya istiqama abasalafu bavuga yuko luzumu sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam ni kuba umuntu gufata isunna ukazishyira imbere sunna zinunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam kandi na sunna zinunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisobanuye ibintu byinshi ni gukora ibyo inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakoraga kuvuga bya bindi inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam yavugaga gukurikiza amategeko y'inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam byose biri muri bya bindi bigaragaza yuko umuntu akunda inunga imana muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuko akunda imana subhanahu wa ta'ala wa mahabbati ta'atihi nuko umuntu yishimiye kuba yakwibombarika ku mana subhanahu wa ta'ala n'amategeko y'imana subhanahu wa ta'ala nuko ngo ibingibi ni ibintu bishobora gutuma umutima wawe cyangwa se umutima w'umugaragu w'imana subhanahu wa ta'ala ugira istiqama tukavuze yuko harimo icyambere ma'rifatullah kuba umuntu yamenya imana subhanahu wa ta'ala kumenya imana bya nyabyo tuvuga yuko harimo na mahabbatihi no gukunda imana subhanahu wa ta'ala wa mahabbati ta'atihi no gukunda kuba umuntu yakora amategeko y'imana subhanahu
taala cyangwa se yakurikiza bya bindi Imana subhanahu wa taala yamutegetse wakarahati ma'siyatihi no kuba umuntu yakwanga no kurakazwa no kuba yakora cyangwa se yacumura ku Imana subhanahu wa taala cyangwa se yakora icyaha nubwo iyo umuntu ababajwe no kuba yakore icyaha cyangwa se iyo umuntu atinya yuko yagwa mu cyaha nuko ngo icyo gihe nibigaragaza yuko ashobora kuba kugera istiqama cyangwa se nibigaragaza yuko umutima we ufite istiqama n'igihagararo ku dini Imana subhanahu wa taala wa azamatihi no gukuza Imana subhanahu wa taala imani ivuga yuko watusabbihuhu bukuratan wa asira kuba umuntu yakuza Imana subhanahu wa taala watu'aziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukuratan wa asira kuba umuntu yakuza Imana subhanahu wa taala kuba umuntu yakora tasbih kuba umuntu yasari kuba umuntu yatanga kubera Imana subhanahu wa taala kuba umuntu yagira inia nziza kubera Imana subhanahu wa taala wa khashiyatihi no gutinya Imana subhanahu wa taala kwango iyo umuntu atinya Imana subhanahu wa taala mu byo akora byose haba kumugaragaro cyangwa se yaba yihishe nuko ngo umuntu agomba gutinya Imana subhanahu wa taala ntago umuntu agomba gutinya ikiremwa mugenzi we ntago umuntu agomba gukora amaansi cyangwa se kwigomeka ku Imana subhanahu wa taala kubera ikiremwa kigenzi cye imana ivuga yuko fala takhshawhum wakhshawni nimuzatinye abantu nimuzatinye abagaragu banje ahubwo muzatinye Imana subhanahu wa taala warajaihi no kuba umuntu ibyo akora byose ahora ashaka guhura n'Imana subhanahu wa ta'ala kandi akabikora kubera yuko yizera yuko ibyo akora byose azabihemberwa n'Imana subhanahu wa ta'ala imani ivuga yuko faman kana yarju liqa rabbihi faly'amal 'amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada ngo wawundi ushaka guhura n'Imana subhanahu wa ta'ala wawundi ushaka ibihembo by'Imana subhanahu wa ta'ala wawundi ushaka thawabu z'Imana subhanahu wa ta'ala faly'amal 'amalan saliha wongo azakore ibikorwa byiza wongo azakore ibada ولا يشرك بعبادة ربه أحد كان إن هذا جري وأبانجك نهو نيمان سبحانه وتعالى ونقول نفهمه إنجيني توحيد وهذا هو حقيقة التوحيد كان إنجي نتوتي قرأ جزاك وأمونو أفيت التوحيد كان وسي وكوي مرا إيمان سبحانه وتعالى نقول هذه رأي إيمان سبحانه وتعالى أما سنجيش نقول نقول توحيد كجرا نقول أمونا جري استقامة كان وسمو نقول أمونا جري إجهاجر كدين إيمان سبحانه وتعالى نقول أقوم بكوا أفيت التوحيد نيايو نقول أقوم بكوا أفيت التوكل نقول إنجي Imana subhanahu wa ta'ala imani ivuga yuko wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin kandi ku Imana subhanahu wa ta'ala mwiringire Imana subhanahu wa ta'ala nimba mwimuvuga yuko muri abemera cyangwa se nimba muvuga yuko mutinye Imana subhanahu wa ta'ala nuko ngo ibi bintu byose twagiye tuvuga cyangwa se ibi bice byose twagiye tuvuga kugira istiqama cyangwa se kugira tawakkul kwiringira Imana subhanahu wa ta'ala gutinya Imana subhanahu wa ta'ala gukuza Imana subhanahu wa ta'ala gukunda Imana subhanahu wa ta'ala gukunda amategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala no kumenya Imana subhanahu wa ta'ala ibingiri ni ibintu bigaragaza cyangwa se ni ibintu umutima wa muntu ugomba kuba ufite kugira ngo agire istiqama cyangwa se agire igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala Imana subhanahu wa ta'ala muri Qur'an ivuga yuko innal ladhina qalu rabbuna Allah baba andi bamenye Imana subhanahu wa ta'ala bakavuga yuko Allahu huwa rabbuna Imana subhanahu wa ta'ala niyo mana yacu thumma istaqamu hanyuma bakagira igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala tatanazzalu alayhimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu Imana subhanahu wa ta'ala muri cya gihe cyabo cya nyuma cyo gutabaruka cyangwa se cyo gupfa tatanazzalu alayhimul malaika imana subhanahu wa ta'ala ibamanurira abamalayika baje kubahumuriza alla takhafu wa la tahzanu nimugira ubwoba kandi nimugira agahinda kwere ko umuntu apfuye cyangwa se umuntu agiye kujya mu kaburi atangira kwerekwa ibikorwa bye byiza yaba yarakoze hano ku isi n'ibikorwa bibi yaba yarakoze hano ku isi nuko ngo babandi bakoze ibikorwa byiza nuko abamalayika b'imana subhanahu wa ta'ala baza kubahumuriza kwa byati alla takhafu nimugira ubwoba wala tahzanu cyangwa se ngo mugire agahinda ko kuba musize imitungo yanyu ko kuba musize imiryango yanyu ko kuba musize inshuti zanyu ko kuba musize abagore banyu cyangwa se abagabo banyu alla takhafu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna hanyuma abamalayika b'imana subhanahu wa ta'ala bakaza kubasezeranya no kubabwira yuko imana subhanahu wa ta'ala yabasezeranije ijuru ryarindi yahoraga ibabwira no kuvuga ngo abangaba iyi ngiyi ni natija cyangwa se ni igihembo cy'ababandi bazagira istiqama cyangwa se babandi bazuzuza ibingibi twavuze kuba umuntu yamenye Imana subhanahu wa ta'ala kuba umuntu yagira tawakkul kwiringira Imana subhanahu wa ta'ala kuba umuntu yatinya Imana subhanahu wa ta'ala kuba umuntu yakurikiza sunna zinwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandi ibingibi nibyo bigaragaza yuko umuntu afite istiqama ku dini Imana subhanahu wa ta'ala kandi
istiqama ni ngombwa nuko abantu bagomba kugira istiqama nuko abantu bagomba gutinya imana subhanahu wa taala nuko abantu bagomba kwiringira imana subhanahu wa taala umutima wawe igihe cyose uzaba ukurikiza ibingibi uzaba ufite istiqama cyangwa se uzaba ufite igihagararo ku dini imana subhanahu wa taala muri hadisi irimo imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama haje umugabo umwe abazinwe imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yati ya rasulullah yewe nuwe imana qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan amjati ya rasulullah ngira ijambo cyangwa se mbyira ikintu ubusiramu ntazigera mbaza undi muntu cyangwa se ntazigera nifuza kuba nabaza undi muntu utari we inwe imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qul amantu billahi thumma istaqamtu aramjati kuvuga ngo amantu billahi neme imana subhanahu wa ta'ala thumma istaqamtu hanyuma inwe imana hubati vuga ngo neme imana subhanahu wa ta'ala hanyuma ngira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala nokuvuga ngo iyo umuntu ashaka kuzagira ijuru ry'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se umuntu ashaka kugira ngo ajye mu bagara kw'Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se umuntu ashaka kugira ngo yitwe yuko afite imani kuko ni umwe imana bavuga yuko ntabwo imani y'umugara w'Imana subhanahu wa ta'ala izigera igira ugushikama cyangwa se izigera igira istiqama keretse umutima we ubanje kugira igihagararo kandi twavuze ibintu bishobora gutuma umutima w'umugara w'Imana subhanahu wa ta'ala ugira igihagararo muri ibyo ngibyo twavuze kumenya Imana subhanahu wa ta'ala kwiringira Imana subhanahu wa ta'ala kwizera Imana subhanahu wa ta'ala gukora ikintu cyose ufite ikhlas yo kumana subhanahu wa ta'ala hanyuma muri hadisi n'umwe imana muhammad sallama mugukomera uvuga ati wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu hanyuma nanone ntabwo umutima we wagira ugushikama cyangwa se wagira istiqama ku dini imana subhanahu wa ta'ala hatta yastaqima lisanuhu keretse cyangwa se keretse ururimi rwe nanone rubanje kugira istiqama cyangwa se gutungana ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu yaba afite umutima mwiza hanyuma ururimi rwe ruvuge amagambo atari meza ni ukuvuga ngo kondisiyo kugira ngo umuntu agire istiqama mu mutima we no kugira ngo umutima we nanone ugire istiqama agire imani nuko nanone ururimi rwe rugomba kuba rusukuye ari ururimi ruhora ruvuga amagambo meza ari ururimi ruhora ruhuza abantu atari rwa ururimi rutanya abantu kubera ko inwe imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yuko iyo umuntu agiye gutora shahada urugero nuko umuntu avuga ati ashahadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah abivugisha ururimi ariko akabivuga bivuye ku mutima nuko uvuga ngo kuvuga kugira istiqama ku mutima bigaragarira no ku rurimi kubera ko ntabwo ushaka kuvuga yuko ufite istiqama mu mutima wawe mu gihe ururimi rwawe ruvuga amagambo atari meza cyangwa se mu gihe mu kururimi rwawe cyangwa se mu magambo yawe udakora bya bindi umutima wawe wemera nuko uvuga ngo umutima n'ururimi ni ibintu bibiri bigomba kuba bijyanye nuko ngo iyo umutima ugize istiqama ni ngombwa yuko n'ururimi rwawe rugomba kugira istiqama hanyuma inwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam kongera kuvuga muri hadisi wala yadkhulu rajulul jannata la ya'manu jaruhu bawa'iqo nuko ngo nanone ntabwo umuntu cyangwa se nta na rimwe umugara w'imana subhanahu wa ta'ala azigera injira mu ijuru ry'imana subhanahu wa ta'ala wa wundi udaha umutekano umuturanyi we nuko uvuga ngo ahangaha ibi umunsi twavuze ko turi buganire istiqama cyangwa se kugira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala ese ni gute umuntu ashobora kuvuga ko afite istiqama afite igihagararo mu gihe yaba abangamiye umuturanyi we cyangwa se mu gihe yaba atabaniye neza na ba bandi b'abaturanyi be cyangwa se jari we cyangwa se umuturanyi we ahanga iri jambo jari ni ijambo rifite riri general cyangwa se rivuga maana nyinshi ubundi hari jari mu nzu cyangwa se ni jari mu bana hari jari ku kazi hari jari umuturanyi wa muturanyi hari umuturanyi wo ku kazi hari umuturanyi w'akazi gasanzwe hari umuturanyi wo ku rugendo hari umuturanyi wo mu nzira z'Imana subhanahu wa ta'ala aba bose ni ukuvuga ngo igihe waba utabahaye umutekano cyangwa se igihe waba ubangamiye bagenzi bawe icyo gihe umenya yuko udafite istiqama ku dini Imana subhanahu wa ta'ala muri hadisi ya Abi Hurairata radiyallahu anhu atubwiye kunwe imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngo man kana yu'minu billahi wa undi wemera imana subhanahu wa ta'ala kandi twavuze ngo twabonye yuko hano ntabwo umuntu ashobora kugira imani ntabwo umuntu ashobora kugira istiqama ku dini imana subhanahu wa ta'ala keretse umutima we cyangwa se keretse abanje kugira istiqama mu mutima we nanone ntabwo ashobora kugira istiqama mu mutima we keretse abanje kugira istiqama cyangwa se igihagararo ku rurimi rwe nuko ngo kuvuga amagambo meza nanone ntabwo ashobora kugira istiqama ku rurimi rwe keretse abanje guha amahoro umuturanyo nuko ngo ibi byose ni ibintu bigenda byuzuzanya nuko ngo ikintu kimwe ntabwo ushobora kugira imani yo kuba ujya gusari yo kuba utanga mu zina z'Imana subhanahu wa ta'ala hanyuma warangiza ukabangamira mugenzi wawe hanyuma warangiza ukavuga mugenzi wawe amagambo
amagambo atari meza hanyuma warangiza ukajya mu businzi hanyuma warangiza ukajya kwica hanyuma warangiza ukajya gukora ibikorwa bitari byiza nuko ngo hano imwe ivuga yuko man kana yu'minu billahi wa undi wemera imana subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir nuko munsi wa nyuma fala yu'dhi jarahu uwo nguho ntazabangamire umuturanyi we twavuze yuko umuturanyi cyangwa se jari bivuga maana nyinshi cyangwa se hari umuturanyi maana bishaka kuvuga umuvandimwe wawe kubera ko hari ayimana ivuga yuko abaturanyi banyu babandi mu bavandimwe banyu abaturanyi banyu babandi batari abasilamu abaturanyi banyu babandi muzahura nabo ku rugendo abaturanyi banyu babandi muzaba mufite imani imwe no kuvuga ngo ijambo kuba umuturanyi wawe rivuga maana nyinshi cyangwa se rifite ubusobanuro bwinshi no kuvuga ngo umuturanyi ntiwumve gusa wa wundi muturanyi cyangwa se urugo kurundi harimo nabo mudahuje ukwemera no kuvuga ngo abo mudahuje ukwemera nabo n'abaturanyi bawe no kuvuga ngo nababandi babavandimwe bawe nanone n'abaturanyi bawe nababandi muzahurira ku rugendo bashaka kugira ikibazo cyangwa se mu modoka cyangwa se mu ishuri cyangwa se muri apartment imwe mushaka kwa muturanye n'abantu abo bose bitwa abaturanye hanyuma inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yuko ntabwo uzigera ugira istiqama ku dini cyangwa se ntabwo uzigera ugira imani ntabwo uzigera ugira igihagaro ku dini imana subhanahu wa ta'ala keretse ubanje guha amahoro umuturanye wawe yaba umusilamu yaba undi utari umusilamu yaba undi muhuriye mu rugendo yaba umuvandimwe wawe nuko ngo aba bose mu cyose wabutabahaye umutekano cyangwa se mu gihe cyose wabaniye nabi jyumenya yuko udafite istiqama cyangwa se igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala hanyuma muri faida cyangwa se mu faida tuvana muri hadisi no mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadisi ngufi ariko ifite maana cyangwa se ubusobanuro bwinshi ni cyambere nuko ni da'watu ila al-istiqamati at-tama nuko iyi hadisi no mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iduhamagarira kuba abantu bagira istiqama ama igihagararo nyacyo ku dini imana subhanahu wa ta'ala kuko twavuze yuko natija cyangwa se resulta zo kugira istiqama zo kugira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala imana ivuga yuko innal ladina qalu rabbuna allah baba ndo bavuze ko imana subhanahu wa ta'ala ari imana yabo thumma istaqamu hanyuma kagira igihagararo ku dini imana subhanahu wa ta'ala tatanazzalu alayhim al malaika nuko abo ngabo imana subhanahu wa ta'ala ibamanurira abamalayika mu gihe cyabo cyanyuma mu gihe baba bagiye gupfa alla takhafu wala tahzanu ntibagire agahinda kandi nibagire ubwoba wa abshiru bil jannati lati kuntum tu'aduna hanyuma tingumba byire yuko abo ngabo bafite ijuru ry'Imana subhanahu wa ta'ala nuko ngo iyo umuntu afite istiqab iyo umuntu afite igihagararo ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala nuko igihembo cyangwa se ibihembo Imana imuha ni ijuru ry'Imana subhanahu wa ta'ala hanyuma iyindi faida tuvana muri hadisi no mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuko mu busilamu bitemewe kuba umuntu yabangamira umuturanyi we kubera yuko Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko man kana yu'minu billahi واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت غبابا ندي بمير إيمان سبحانه وتعالى نوكو مونس وانيما نباكاجي بابانغاميرا أباتوراني باب نكو انغو يو وانغامي موتوراني واوي إتو جيني تيغارا غزا يوكو وبا أتمير إيمان سبحانه وتعالى نيتو جيني تيغارا غزا يوكو وبا أدفيتي استقامة تيانغو سي إجهاغارا روكو ديني إيمان سبحانه وتعالى نكو انغو إي حديثي حديثي دوشكا idushikariza kuba abantu bagira istiqama ku dini y'Imana subhanahu wa ta'ala kandi istiqama twavuze yuko ifite maana nyinshi kugira ikhlasi ibyo mu byo munakora kwa umuntu yamenye Imana subhanahu wa ta'ala kwa umuntu yakwiringira Imana subhanahu wa ta'ala kwa umuntu yashyira mu bikorwa amategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala kwa umuntu yareka bya bindi Imana subhanahu wa ta'ala yatubujije wabillahi tawfik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh